Reka noneho twinjire mu kiganiro cyacu nyirizina aho tugiye kureba kuri gahunda yo gukingira ikomeje hano mu Rwanda. Ase gukingira biri kugenda bite? Ese nimba abantu bari kubyitabira ba bantu badafite ubushobozi bwo kujya kwikingiza bari kwitabwaho bate? Ese ba bantu bafite ubumuga bwo kutabona amakuru bo barakurikiranwa bate kugira ngo babashe kubona izo nkingo, bo gusigara amakuru abageraho? Ibyo byose nibyo tugiye kuganiraho. Tukaba twakiriye Jean de Dieu Hakizimana waturutse muri RBC. Tubaha ikaze. Reka murakoze. Yego. Turi kumwe kandi na Safari William waturutse muri Nidoro, namwe tubaha ikaze. Murakoze cyane. Jean de Dieu, umuntu yakwibaza igikorwa cyo gukingira muri rusange kiri gukorwa gute? Nk'uko mubizi igikorwa cyo gukingira mu Rwanda cyashyizwemo imbaraga zishoboka, gikomeje kugenda neza uko inkingo zigenda ziboneka, kandi nuko kirushaho gushyirwamo imbaraga. Hari ahantu ho gukingira hatandukanye, mbese mu gihugu hose urebye nta hantu hataragera uru rukingo kugeza ubu ngubu ngo bamenye yuko dukeneye gukingira iyi COVID-19. Abantu bari kubyitabira? Abantu barabyitabira muri rusange. Yego. Nka William, nkamwe mu mufite mu nshingano bafite ubumuga, amakuru bari kuyabona ukuntu abantu bagomba kujya kwikingiza? Umuntu yavuga ko amakuru barayabona ariko nanone ntabwo wavuga yuko wavuga ko ari 100% kubera ko burya mu bantu bafite ubumuga tugiramo ibyiciro bitandukanye. Harimo n'abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga. Abo ngabo n'ubundi mu buzima busanzwe imbogamizi bagira ya mbere n'ubundi ni ya communication, access to information, kubona amakuru, kugerwaho n'amakuru. Umuntu rero ntabwo wavuga ngo ni 100% ngo barayabona, kuko uburyo babonamo amakuru basanzwe babonamo amakuru n'igihe haba hifashishwa ibikoresho by'ikoranabuhanga nka za smartphones, sometimes ugasanga bo ntazo bafite. Ariko tugerageza gukora ibishoboka byose kugira ngo turebe ko mu buryo dufite muri platforms dukoreramo, aho batuye, imiryango yabo, nka Nidoro twebwe tugerageza kunganirana n'uburyo leta itangamo amakuru, hanyuma natwe tukabafasha mu buryo bo bashobora kugeraho amakuru bworoshye, tukaba aribwo dukoresha bakabona amakuru. Muri rusange se murabona iki gikorwa gihagaze gute cyane cyane ko bafite ubumuga? Igikorwa kimeze neza, turanashima leta cyane ko njyewe ubwanjye nabyiyumviye mu makuru, mu itangazamakuru, bavuga yuko muri iki gihe cy'inkingo bari gukingira abantu ku bwinshi, bazakora ku buryo bushoboka n'utabasha kuva mu rugo wenda bitewe n'ubusaza, intege nke z'umubiri, ndetse n'abafite ubumuga babavugamo. Twarishimye cyane rero twebwe nka Nidoro kumva leta yaratekereje ati n'abafite ubumuga bamwe batabasha kuva mu rugo cyangwa batashobora kuva mu rugo tuzajya tubasangayo. Nk'ubu hari case tuzi y'umuntu ufite ubumuga baje gukingira bamusanze mu rugo. Tubona rero ko twebwe ni ikintu cyiza cyane, n'intambwe nziza cyane y'imikorere n'imikoranire, no kuba abafite ubumuga bibukwa kuri step ya mbere y'inkingo cyangwa n'ibindi byose leta ibigiyemo. Ikintu twaracyishimiye rwose kumva ko abafite ubumuga mu buryo ubwo ari bwo bwose bazakingirwa. Ariko nanone ntabwo twabura kuvuga ko usanga nko kuri site bakingiriraho, usanga nanone nta precaution cyangwa nta zafashwe, cyangwa icyo wavuga nta ngamba ubona zihari ziteguwe, wenda nawe wazanyarukiraho ukareba. Haba hari umurongo munini cyane, haba hari abantu benshi cyane. Ni byiza, turabishima ko abanyarwanda bari kubyitabira, ariko ugasanga mu by'ukuri nta ngamba zihariye zo kuvuga ngo se umuntu ufite ubumuga aratonda umurongo nawe yese abantu bari bubicaze hihariye, se barabaha serivisi mu buryo bwihuse, nibahagera barabimenya ko hari umuntu ufite ubumuga waje bamuhe serivisi ku buryo bwihuse nk'uko itegeko ribigena. Ibyo ngibyo ni ukuvuga ngo rero hamwe no gushima ibyakozwe n'imigambi ihari, ariko turanifuza ko utwo tuntu natwo twanozwa kugira ngo
izi services zigere ku bafite ubumuga zimeze neza. Jean de Dieu barashima uburyo mubikora, wenda kuri ako kantu mbere ko tugaruka ku bindi, ako murateganya kugakosora gati cyangwa hari aho bikorwa n'aho bitaranozwa? Bihora bikorwa, ni ukuvuga ukuntu serivisi zo gukingira zikorwa n'ubusanzwe cyangwa cyane cyane kuri iki gihe cya COVID-19, ni uko haba hari plan zakozwe kugira zizagenga uko ibintu bizagenda bikorwa. Ari nayo mpamvu yabishimiye yuko twagiye dutekereza kuri kudaheza muri Rwanda. Rero uko plan mubizi zikorwa, zigira igihe cyo kwicara hakareba ibigezweho, hakagira n'ibindi binonosorwa. Biravuga yuko hari utuntu two gukosora duke duhari, nta kabuza yuko mu plan uko igenda ishyirwa mu bikorwa no kubikosora bizamo. None duha ishusho umuntu, abantu bakingira mu ngo, bano bantu batishoboye, badashobora kugenda, bafite ubumuga badashobora kuhava, bikorwa buti? Mubasanga muri ubu bigenda biti? Duhishije ukuntu bikorwa. No mu gisubizo cyangwa ubuhamya yabahaye yabivuzemo ibintu by'imikoranire. Imikoranire burya niyo ngombwa mu nzego zose, haba muri communication no gufashanya n'inzego z'ibanze. Bikorwa gute rero? Muri plan ababwiye haba harateganijwe dukurikije imibare y'igihugu hakenewe kuzakingirwa abantu bangahe, hagashyirwaho kuvuga ingamba zo kuzabageraho. Bumwe mu buryo no gukorana n'inzego z'ibanze, haba abantu bazwi bakeneye ubwo bufasha, haba ari ukubageza mu rugo, tugakora ibyo twita home based care, bisanzwe byari binariho, ni ukubihuza gusa n'imimerere, tukabageraho mu ngo zabo cyangwa hafi hashoboka. William, mafite ubumuga ntabagifite imyumvire y'uko batagomba gufata urukingo? Wenda case by case ntawe tuzi uvuga ngo urukingo ntibindeba ibiki n'ibiki, ariko nanone tuzi ko mu bantu bafite ubumuga hari abantu bafite ubumuga bwo mu mutwe, intellectual disability. Abo bafite ubumuga bwo mu mutwe bariya bo sometimes hari n'igihe baba batazi ibiri kuba. Hari igihe baba batazi ibiri kuba, hatazi ngo batugeze muri gahunda y'ikingira, barakingirira aha n'aha, si impamvu yo gukingira ni iyihe, ese bimaze iki? Ugasanga nk'uwo muntu ufite ubumuga bwo mu mutwe ntabyo azi. None ushobora kwibaza, umuntu ashobora guhita yibaza vuba vuba, se umuryango we wagakwiye kuba umufasha. Ariko hari n'ababa badafite imiryango, ushobora kugira ubwo bumuga bwo mu mutwe uri mukuru ari nawe mukuru mu muryango, cyangwa nta n'uwo ufite, unanibana. Ibyo byose birashoboka. So ni ukuvuga ngo rero hano nta nubwo ari no muri no gahunda y'ikingira gusa, muri gahunda nyinshi za leta zireba abaturage, uba usanga aba bantu nta makuru. Ubundi abangaba bafite ubumuga bwo mu mutwe. Noneho rero nk'ibi bintu byo gukingira bo nta makuru baba bafite. Ikindi noneho kibazo tunabavuyeho, n'igihe usanga n'ababyeyi babo cyangwa ba family members, abandi babana nabo wumva ko nta gaciro. Kubera iki? Ntago aba yumva ko, ntago aba mubara nk'umuntu wo guhabwa agaciro, wo guhabwa ibikenewe byagakwiye guhabwa ku bandi bantu. Baba yumva ko we ntago bimureba, ntago biza ku bwa mbere, ntago ari prioritaire, niko bivuga mu ndimi z'amahanga, sibyo? Aba bantu rero ni ukubyitaho, RBC ibyumve rwose n'inzego z'ibanze. Hakenewe gukora mapping neza, aho aba bantu batuye bakamenyekana, bafite ubumuga bwo mu mutwe, tugakangurira, ni nawo mwanya tubonye dukangurira imiryango yabo, nabo ibijye kubapimisha, ibakingize. Kubera ko uyu muntu aramutse asigaye adakingiye, ashobora kuba ari we ashobora guteza ibibazo. Ashobora guteza ibibazo kuko ntago abazi ngo bimeze bite, ntabaza amakuru, nimba ari muri iryo soko aragenda, nimba ari aragenda mu bantu benshi atikingiye, atagize ikizo za maske, ntazi aho byerekeza. So aba bantu bakeneye kwitabwaho ku bw'umwihariko, abantu bafite ubumuga bwo mu mutwe. So hakenewe mapping yabo, kubidentifya ahantu batuye, inzego z'ibanze zikabimenya. Ariko ikibazo gikomeye cyubahiro, ari n'igihe umuntu afite ubumuga bwo mu mutwe bitanazwe. Bitanazwe ko abufite, ukabona aragenda ukuntu mu muhanda,
ntabwo abantu batabizi ko afite ubumuga bwo mu mutwe, ariko ugasanga n'izo nzego z'ibanze bagakwiye kuba aribo ba mbere bamureberera, ugasanga nabo ntabwo babisobanukiwe cyangwa ntibazi ibibazo by'ibanze afite mu mibanire n'abantu. none se hakorwa iki aho ngaho kugira ngo rero icyo kibazo hatagira umuntu usigara uzakingiwe? Nimba umuntu afite ikibazo cyo mu mutwe niwe ushobora guteza ibibazo uko byumvikana, uwo ntiyakaraba, ntashobora gusigamo intera, ashobora no kutambara agapfukamunwa, byagenda bite? ofete njye uko tubyumva ni uko aba bantu icya mbere cyo ni ukubanza bakamenyekana, sibyo? Bakamenyekana. Uba usanga iki kibazo cyo mu mutwe abantu baba bazi babandi kera bitaga ngo abasazi, ariko ubu ni imvugo mbi itakemewe. Bafite ubumuga bwo mu mutwe, uba usanga abantu bamenyereye babandi birirwa batera amabuye, bamwe bagenda bambaye ubusa, uba usanga aribo bazwi, ariko hari abantu benshi bafite ubumuga butandukanye bwo mu mutwe. Aho ubumuga bwo mu mutwe bw'igihe kirekire, burambye, ni bwinshi. So igikenewe cya mbere rero ni identification, ni ukubanza kubamenya, ese bari hehe, batuye hehe, bari mu yihe age, mu yihe myaka. Hanyuma noneho ariko ikindi kintu gikenewe nanone ni ukubwira abantu babashinzwe, nk'ababyeyi babo cyangwa abandi ba family members babo, bakuru babo, bashiki babo, barumuna babo, ba nyina, bande, bakabafasha kubumvisha iki kintu, nubwo yaba atacyumva cyane, ariko mu buryo basanzwe bamusobanuriramo ibindi bintu bitandukanye byo mu muryango cyangwa bya leta, bamusobanurira muri ubwo buryo ajye gukingirwa nk'abandi bose, kugira ngo atazasigara adakingiye akaba ari utera ikibazo. N'inzego z'ibanze ariko nabo birabareba ko nibo urumva nibo bafatanya na RBC kuorganiza izi gahunda zo kujya gukingira abaturage. So naho rero bagomba kumenya ko aba bantu bahari bagomba gukingirwa nk'abandi kugira ngo batazasigara badakingiye bagateza ibibazo. Yego, urakoze cyane. Jean de Dieu, umuntu ari kwibaza ku bigendanye n'inkingo. Hari abantu bavuga ati urukingo nindufata biri buze kumbera ibibazo bya shitani, ndahinduka, biragenda gutya. Ibibazo ntabwo muri guhura nabyo? Iyo myumvire y'abantu bameze batyo ntimuri kuyibona? Iyo myumvire ntabwo yabura, cyane biterwa n'amakuru abantu bafite cyangwa ibyiyumvo byabo cyangwa se imyemerere, ariko ntabwo ari ikintu n'ubundi twari dusanzwe dufitemo ikibazo gikomeye mu Rwanda, bitabujije yuko hashyirwaho buri gihe ingamba zo gukomeza gukangurira abantu, kuko ibyo ni ibintu bishoboka kandi byumvikana. Ubundi si urukingo rukwa gute? Kuko hari abantu amakuru bamwe bavuga, hari abavuga ngo iyo ushyizeho igiceri kiragufata. Urukingo mu mubiri rukora gute, cyangwa uru rukingo dusobanurire? Ibyo byose urumva nibyo nakubwiraga, biterwa n'amakuru abantu bafite, ariko ubundi ibyiza ni ukureka bagakora ibyo bahawe n'inzego z'ubuzima zibishinzwe, ibyo basabwe na minisiteri. Ntabwo ndumva hano minisiteri yakubwira ngo ashyiraho igiceri, ni ibintu bisaba gukomeza kubabwira. Ariko ubundi urukingo nk'uko bivuga harimo ijambo gukingira. Tujya tunavuga ngo urukingo ni ingabo y'ubuzima. Gukingira nta kindi bivuze, ni uguha ubuzima cyangwa umubiri wawe ubudahangarwa runaka ku kintu nyine kikubangamiye, n'impamvu rwitwa urukingo. Ni ukugukingira cyangwa ingabo ikingira ubuzima. Hari abavuga ko inkingo zirutana. Wateye Moderna, wateye Pfizer, wateye AstraZeneca, buriya ngo bafite ukuntu barutana mu byiciro, nibyo? Ntabwo inkingo zose nyine urumva ko zitandukanye, nta nubwo zikora kimwe. Gusa ntabwo wavuga ngo watewe uru ni watewe rwiza, watewe urunguru ni we rwiza, oya, kuko burya ikintu tukita cyiza iyo kibasha kugera ku ntego cyagenewe. Urukingo rwose rero wakoresha icyo dushaka twebwe cyangwa dukeneye nuko rugera kuri kwa kugukingira. Ariko ntabwo tuba tuvuga kugukingira wowe wenyine, tuvuga gukingira community, abantu muri rusange, tukagira ubwirinzi cyangwa yangabo twese tukayisangira, kuko ari umuntu umwe ukingiwe n'ubundi ntacyo byabitumariye. So urwo rukingo rero rwose impamvu ruba rwaremewe biba byaragaragaje ko ubushobozi rufite bubasha gutuma ba bantu rwagenewe nka groupe
ribasha kubaha ya ngabo tuvuga ihagije ngo bahangane n'icyorezo cyangwa ni ukuvuga ko inkingo zose zingana mu mubiri w'umuntu nta kibazo. kubivuga ku birebana no kugera ku ntego yacu ariyo yo kurwanya indwara runaka, ubu ngubu turavuga covid, zose nakubwira ko zifite ubushobozi buhagije ngo ziturinde. William, ejo bundi hasohotse itangazo rivuga ko abantu bari munsi y'imyaka 10 guhera ku myaka 18 kuzamura bagomba gukingirwa. Ayo makuru mwagejeje gute ku bantu bafite ubumuga? uvuga ngo mwagejeje mute uvuga ngo yabageze hate wango afite ubumuga ababasha kumva amakuru mu buryo buri direct, inyumva nkumve mbona nkubone, abo barayumva. Ariko nanone hari abadahita bayabona mu buryo buri direct, nk'uko ubu ngubu hari umuntu uri kutwumva, undi ari kutubona, undi aratwumva nanatubona. Ariko hari undi ufite ubumuga we, bitewe n'uburyo amakuru yatanzwemo na channel yatanzwemo, nimba ari kuri radio, hari umuntu utahita yumva iyo radio direct. Nk'umuntu ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga ntabwo ashobora kumva amakuru yanyuze kuri radio direct, kandi nabonye aricyo gitangazamakuru gikoreshwa cyane mu Rwanda abaturage bumva. Hanyuma hakaba n'ubona televiziyo ariko akaba atabasha kumenya ngo bari kuvuga iki, ariko abireba. Uwo ni wa modefu nyine wundi utumva twavugaga. None hari n'udashobora kubona iyo televiziyo ntanayumve. Uwo ari abafite ubumuga bwo kutumva ntibanavuge ntibanabone. Warubaza abo ari kumva. Urubanga abo bose rero ntago ni doro dushobora kwiyandagaza ngo tuvuge ngo turabizi neza ko amakuru yabagezeho. Nibyo rwose ntago bose yabagezeho. Ahubwo twebwe nka Nidoro icyo dukora nk'itangazo ry'ibyemezo by'inama ya minisitiri risohotse, twebwe icyo dukora dufite muri Nidoro umuntu ushinzwe communication, aragenda akaryinterpreta nyine, akarisoma, akaza uno mu sign language interpreter nk'uyu nguyu turi kumwe hano, akarisemura nayo mu rurimi rw'amarenga, bafata akavideo, hanyuma noneho ako kavideo tugahita tugakwirakwiza ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye tuzi ko ba bantu bafite ubumuga cyane cyane bwo kutumva bahuriraho. Hanyuma ubwo ndi gukubwira cyane cyane abagira imbogamizi z'amakuru. Hanyuma kuri ba bantu rero bafite ubumuga bwo mu mutwe bo, icyo dukora ni uko dushishikariza imiryango yabo, tugashishikariza ndetse n'ababa mu bigo byihariye badakunze kuba iwabo ko bagomba kubafasha, bakabasobanurira ibintu kandi bakabafasha. None se William, umuntu utumva ntanabone byo bigenda bite? Umuntu utumva ntanabone rero byo ni ibindi bindi usibye n'ibi ngibi by'inkingo. Bo no mu busanzwe nta gihe kinini tumaze tubidantifiye, ishyirahamwe ryabo riracyari na rishyashya. Bo bagira ikibazo cya communication kirenze icya wa wundi utumva ntanavuge. Urumva nibura uriya utumva ntanavuge we mushobora no kurebana uzi ururimi rw'amarenga ukamucira amarenga akayabona, sibyo? Ashobora kureba televiziyo akaba yagira image y'ibintu biri kuvugwa, cyangwa yabona no mu interpreter akamusobanurira ibintu bikumvikana. Ariko wowe afite ubumuga bwo kutumva, ntavuga, ntanabona. Uvuga ngo rero uyu nguyu we bafite communication yabo yihariye yitwa tactile sign language. Uvuga ngo wowe ibya bindi ukora ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga gusa, we akakubona n'amaso ye, wa wundi ukora icyo bita tactile sign language ikorerwa gutya mu biganza, ukamuha ikiganza cyawe nawe ukamuha icye, hanyuma noneho ukajya uvuga nyine ukora amasinye, wenda A yandikwa gutya, B ni gutya, C gutya, wababizi. Ariko nyine ntago babizi kubera ko ntibarajya mu ishuri abenshi, ntibaragira iki. Nuvuga ngo communication yabo kugira ngo umenye amakuru ni wa mubyeyi babana, wa muntu babana mu rugo, niwe ubuzi uburyo bavugana amukomunika hari icyo ashaka kumubwira,
nibo twifashisha kugira ngo bagire icyo bababwira. Ariko rwose mbabwiza ukuri, aba bantu ntago bagerwaho n'amakuru direkite nk'uko natwe ahita tugeraho. So tukaba hano twifuza rero yuko RBC iki kintu igitekereze, ubwo ndavuga RBC kubera ko niyo kesi turimo ubu ngubu y'inkingo. RBC ikimenye rwose ko amakuru atagera ku bantu direkite. So nimba hari uburyo dushobora gufatanya bwo kugeza ku bantu ku makuru, tukizera yuko abantu bose amakuru abagezeho. Nyakubahwa Jean de Dieu rwose ubutumwa mu butujyanire yuko twifuza ko RBC ya making sure yuko amakomunike yose ajyanye n'ubuzima, aba bantu bafite ubumuga bose ntabwo abageraho rimwe, ariko turifuza yuko yajya bageraho kugira ngo nabo ibyo byiza leta iba yadupangiye nabo bibagereho mu buryo buri direct. Jean de Dieu, umuntu yahita yibaza nk'aba bantu bafite ibi bibazo mubashakisha gute, mubabona gute kugira ngo hatagira n'umucikano? Twari twabivuze cyane cyane ku byo gukorana n'inzego z'ubuzima, inzego z'ibanze, no kuba tuba twarabashyize muri plan, basigaye kureba uburyo bishyirwa mu bikorwa kugira ngo ukwiye urukingo koko rumugereho. Icyo nshaka kuvuga hano ni uko ku birebana n'inkingo, ihame ry'ingenzi ni gusaranganya. Ni ukuvuga ese hari gurupe runaka y'abantu yabonye inkingo ku buryo tubasha gukumira ya ndwara, si bivuga buri wese, ariko noneho zisaranganyijwe mu buryo tubasha gukumira icyo turi gukingira. Bivuga rero icyo kintu cyo gusaranganya tukibuke, ni ukuvuga muri buri gurupe, muri buri gice cy'abantu, ese abari bakeneye ko bahabwa urukingo bararubonye. Ibyo rero ni ibintu natwe ubwacu kugira ngo porogaramu ya vaccination igere ikigeraho, ni uko tumenya koko iryo saranganya ryarakozwe muri byiciro byose by'ubuzima n'imibereho y'abantu. Niryo banga ryo gukingira. By'umwihariko muri bino bihe nabyo barimo barashishikariza by'umwihariko abagore batwite batari barakingiwe mbere, ariko kandi ntawo kwirengagiza ko hariho abagore batwite baba bafite ibibazo bitandukanye, rimwe na rimwe atabasha kugera aho batangira urukingo. Aba nabo bitabwaho nka ba bandi bafite intege nkeya, bigenda biti? Jean de Dieu, bari bakubajije? Yego, nacyumvise ikibazo cyawe. Birumvikana, ni na byiza kuko byaragaragaye ko bakeneye gukingirwa kugira ngo turusheho kubungabunga ubuzima bwabo. Ariko nk'uko bivuze, iyo bafite intege nke binjira muri cya cyiciro. Iyo bageze ku masite aho bakingira, dusanzwe tubizi, barebwa nka priorite. Ni n'ibintu biri mu muco wacu. Umubyeyi utwite yahageze, abantu nabo baba bamureba, tumugira priorite kugira ngo abashe gusubira no mu buzima busanzwe. Ni ibintu rero biri kuba, ntabwo ari ibintu bigize mwazasura amasite mukabyiga. Ndavuga kuri ba bandi bafite intege nkeya, by'umwihariko baba bakiri mu rugo batabasha kugera kuri aya masite yo gufatiraho inkingo, nabo barebwa muri bya byiciro by'abadafite intege zituma bashobora kugera kwa muganga cyangwa ahandi hose bari gutangira inkingo. Birumvikana kuko ni ukuvuga gukingira hano mu Rwanda bifite ibyo bishingiraho. Ibyari bihari murazi cyane cyane yuko dufite abajyanama b'ubuzima bari muri buri mudugudu. Ni ukuvuga umuntu wese ufite ubufasha akeneye bwihariye, n'ubundi mu Rwanda kumenya ntabwo bitugora cyane ko twa dufite inzego nk'izo zubatse kuva ku mudugudu kugera ku rwego rw'igihugu, kandi zihanahana amakuru mu buryo bworoshye. Hari unyorero ubutumwa mbwira ati mashimire umushinzwe communication muri RBC witwa Julien, ngo bajya bafatanya cyane na RBC n'abafite ubumuga kugira ngo babone ziriya video. Usanga muri ino minsi byaragabanutse, cyane cyane kuri izi video zitanga ubutumwa bwa covid n'ibindi, ngo ubwo mwakongeramo imbaraga. Turi hafi kugana ku musozo. William, usibye ziriya mbogamizi wagaragaje, hari izindi cyangwa icyakorwa kugira ngo hatagira umuntu ucikanwa mu bafite ubumuga, yabaga noneho bikubitiyeho ko afite ubumuga anatwite bikaba ibindi bindi? ngira ngo imbogamizi zo urebye n'izira cyane ikijyanye na communication. Ese communication
ivuye ku wayiteguye n'ibyo amenyesha rubanda se bigera gute kuri rubanda muri rusange. Icyo nicyo tugomba kureba cyane, ariko mu gihe cyose turi gupulaninga ibintu runaka bigeneye rubanda, ifo gutekereza ku byiciro byinshi bitandukanye by'abanyarwanda. Hari ukuntu nibyo ni byiza gutekereza ikintu gifasha abantu rusange, ariko ifo gutekereza ko hari abantu bashobora kuba bafite ibibazo by'umwihariko byo kutamenya amakuru cyangwa byo kutagira amakuru mu buryo buri direkite nk'aba ngaba twavugaga. Ifoke rero icyo twasaba RBC ni uko yajya ibitekerezaho ko si na hano gusa muri izi nkingo za COVID-19, hazaza n'ibindi, hari n'ibindi bakoze kandi akazi ka RBC karacyakomeza ni na kenshi, ariko tubasabe yuko igihe bapanze kominike runaka bajya leta batekereza kuri ibyo byiciro twari tumaze kuvuga hano. Ikindi ni uko twifuza ni uko habaho imikorere n'imikoranire na kominikasiyo iri direkite hagati y'abantu bafite ubumuga, abari inzego z'abafite ubumuga hari hasi ku kagari ziba zihari, ndetse n'aba bajyanama b'ubuzima n'inzego z'ibanze muri rusange, kugira ngo cya kintu twifuje cya mapingi cyo kwidantifiya abo bantu bafite ibibazo by'ubumuga butandukanye, ubumuga bwo mu mutwe, ubumuga bwo kutumva, batagerwaho n'amakuru direkite, kugira ngo ayo makuru ajye ahita abageraho, ndetse n'ababyeyi babo n'imiryango yabo ntituyibagirwe. So ubwo bufatanye turabwifuza kugira ngo aya makuru ajye abageraho direkite. Yego, mwe nta mbogamizi muhura nazo kuri aba bantu muba mushaka gukingira wenda bari vulnerable, ariko ntimushobore kubabona ngo mubakingire? Murumva ikingira riracyakomeza, ni plan igihari nk'umwaka cyangwa kugeza ubu nta mbogamizi zidasanzwe zikomeye zihari. Nk'uko nababwiye, urumva byubakiye ku byari bihari. Dusanzwe mu Rwanda dufite politiki yo kudaheza, hariho inzego zubatse, hariho abajyanama b'ubuzima twavugaga, nta kintu navuga kirenze kugera iki gihe cyane. Ese nta ngaruka zari zatangira kugaragara ku nkingo? Ingaruka ku nkingo ni nyinshi, ziba zizwi, n'ubundi abantu baba babwiwe mbere ko bazifata. Ni ibintu bisanzwe, ni ikintu kiba cyinjiye mu mubiri, nta kintu kidasanzwe navuga kugeza bya bindi by'umuriro, yazanaga umuriro ubundi birasanzwe rwose ibyo ngibyo. Nta kintu kidasanzwe cyihariye. Izi nkingo muri make murabizi zijya kugera ku isoko cyangwa gutangwa mu bantu muri rusange, zarabanje gukorerwa ubushakashatsi no kwitonderwa. Reka tugane ku musozi. Hari icyo musaba wenda abari mu bikorwa byo gukingira cyangwa se abagomba kugana ibintu byo gukingirwa, cyane cyane ku bafite n'ubumuga? Icyo twabasaba cyane nk'uko twabivuze, yavuze ubufatanye, hari n'imbaraga zishyirwamo kugira ngo babagezeho ubutumwa zihari zishobora no gukomeza gukorwaho. Ni ukwitabira gukingirwa, tukagera rwa rukingo navuze ruri rusange duhuriyeho twese, ukaba ukingiye nanjye nkingiye, noneho tukabasha guhangana n'ingaruka z'icyorezo mu buryo bwihuse. Ikindi navuga ni uko twanabikomojeho, inkingo zose zibasha kuduha izo mbaraga zo guhangana n'iki cyorezo. Urubonye uruhari rwose rufite ububasha n'imbaraga zo kugira ngo bidufashe.